kera twaryaga inkoko imaze imyaka ibiri ipima inusu gusa cyangwa se ikiro ubwo yabaga ari inkoko yariye neza wahirye ukumva gu ukumvira ryoshye uyu munsi turi kurya umushwi umaze ibyumweru bibiri uturazwe mu mashini uyu munsi imvura irimo kugwa mu kwezi kwa 10 uko kwezi kwa 9 kwavuyeho ntabwo abantu bakitegura guhinga mu kwa 9 basigaye bitegura guhinga mu kwa 10 mwumva ibihe bigeze ibiza bisigaye biriho uyu munsi kera nibyabagaho ukabushaka kumenya ngo ese mu yindi myaka iri imbere ubundi sizabihagaze iti abantu bazaba basaba ati bazaba bakora iki dore ngiyishusho soma iki gitabo bwahereye muri Palestina bujya mu Burayi bujya muri Amerika bujya muri Australia burakwirabuza muri Afrika Afrika amajyaruguru bugera yo burambuka bugera hano muri South Africa Afrika cyo burasirazuba muri kare k'ibihagarigari tuzareba ibituzinjiramo turebe murebe ahani sigezi mbega ikintu gikomeye niba ngo mbere yuko Yesu Kristo agaruka nuko abantu bazimura Imana iki tuzakiganiraho turebe ngo ese kwimura Imana ni iki ubu butumwa tugezeho burareba bizera abatizera bo ikibareba ni ukumenya ko isigeze kwiherezo Yesu ashimwe cyane twongeye kubasuhuza nanone kandi nshuti zacu bene data mwese abera muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi turasuhuza abari ku mugabane wacu wa Afurika kamere nibuza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mwese abadukurikira bari hano mu Rwanda turabashimira cyane umwanya mufata mwumva ijambo ry'Imana kandi Imana ikomeze kububaka iciye mu ijambo ryayo turasuhuza rero abari mu majyepfo majyaruguru basigazuba n'iburengero ubwaryo turasuhuza abari muri East Africa abari Uganda Kenya mwese abatize dimwumva ikinyarwanda abakongomani bari hani goma reka mvuge ni amahoro y'Imana bane namwe hanyuma turasuhuza abari Zambia Mozambique Malawi Zimbabwe South Africa Central Africa mwese mukurikirana ubutumwa bwiza mujye mu nduwa feedback muvuga ko mwafashijwe Imana ikomeze kubaho umugisha twambutse hakurya amazi magari tujye ku mugabane w'Uburayi abari muri France abari muri Mayotte mu kirwa cya Mayotte abari Belgique abari Norway abari muri Irlande abari mu Bwongereza abari muri Suède n'abari muri Swiss mwese tubona mudukurikira Imana ibaho umugisha turasuhuza rero kandi abari muri America muri states zitandukanye mwese mukurikirana ubutumwa bwiza Canada Australia mwese tubasabiye umugisha w'Imana kubwo umwanya mwiza mufata mwumva ubutumwa bwiza butambuka kuri AYALONI TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana yewe ugiye kubaganiza uko bisanzwe nitwa Jean-Luc ikingeneye hanyuma tukaba dufite ministeri yitwa Revelation Ministry kandi kaba ifite ni televiziyo ikora kuri YouTube itambukaho ubutumwa bwiza reka uyu munsi tugaruke tuvuga ngo tusa nkaho tugiye gusoza ariko nubwo bikiri birebire ariko uyu munsi turagaruka mu gice cyacu cya 13 tukibyayishuwe aho twizemo ibintu byinshi twizemo byinshi twiziriya nyamaswa izamukiva mu butaka uburyo satana ari kuyifashisha ari we wayihaye imbaraga n'ubutware kugira ngo ayifashe mu kurwanya urubyara rw'umugore ariryo torero rya Kristo ndetse no kurwanya bari mu isi bose abajijisha kugira ngo batizera bahere mu rungabangabo cyangwa se bahere mu mwijima be gukizwa bitewe n'ibintu byinshi by'imitega agenda batega kandi biryoheye umubiri nabyo umubiri ukaba ubishaka bigatuma ari byo barangariramo hanyuma bakazatungurwa nuko isirangiye cyangwa se isagarutse bakarimbuka turi kwiga rero iyi nyamaswa twavuze ku mitwe irindwi yayo tuvuga amahembe 10 niyo duherutse kuvuga ari amahembe twabonye ari ibihugu 10 byari byarahanuwe na Danieli ko bizakomoka ku ngoma y'ubwami bw'abaroma hanyuma Yohana ahabwa ibyahishuwe muri cyagiye kiriya ngoma y'abaroma ari nayo iriho iyo iyoboye isi niyo yari iriho kandi yari iyoboye isi hanyuma ya mahembe arongera yabona marayika aramubwira Yesu aramubwira mu byahishuwe 17:12 ngo ntabwo yari yima
uyu munsi rero twabonye ko aya mahembe ari byo bihugu 10 biri ku ngoma kuko biri mu muryango w'abibumbye. Twavuze amazina yabyo, wowe rero wabubonye ikiganiro nibwo bwa mbere, turagusaba kugira ngo icyo kiganiro kirebe ko twavuze amazina y'ibyo bihugu, urebe nawe imyaka yari iciyemo kuko Danieli ahabwa buri abuhanuzi ni mbere ya Yesu mu myaka 500 na mbere ya Yesu. Murumva ko ni kera cyane. None bisohoye muri iki kinyeje na cyacu cya 21 nyuma ya Yesu. Murumva ko ubuhanuzi ikimana yavuze byanga byakunda kirasohora. Gitinde gishyire kera. Ama generation yaveho haza yandi iby'Imana yavuze birasohora. Niyo mpamvu umuntu wari wese ukiremwa muntu akwiriye guhora yigana ubushishoza ijambo ry'Imana kandi yarangiza kitondera ijambo ry'Imana rivuga. Bishobora kutagusohora wowe bigasohora kubana bawe, bishobora kudasohora kubana bawe bikazasohora kubuzukuru bawe, bishobora kudasohora kubuzukuru wawe bikazasohora kubuzukuruza cyangwa ubuvivi cyangwa ubuvivure ndetse n'ibindi bisekuruza tutaza amazina yabyo. Ariko urumva ko bisohoye ku maraso yawe kuko iki gisekuruza kiba gikomoka kuri wowe. Ikitonderwa rero iyo ari umuvumo ari wowe ubuzanye bisohora kuri ibyo bisekuruza byawe bigukomokaho, iyo ari umugisha nabwo bibasohoraho. Iby'Imana yavuze byatinda ntibijya bihera biraboneka. Rero murebe namwe igihe Imana yavugiye ibyari ya mahembe Danieli yarareretswe inyuma iyo ngiyo mbere yo kwesaza mwisi. Yohana yongeye kuyerekwa mu kinyejana cya mbere nyuma y'ivuka rya Yesu. None bisohoye mu kinyejana cya 21. Reka mvuge ni mu kinyejana cya 20 kuko umuryango w'abibumbye washyizweho andi nabyo tujye kugarukaho aka kanya washinzwe mu 1920. Icyo gihe rero nago witwaga umuryango w'abibumbye, witwaga umuryango w'ubumwe bw'amahanga. Uyu muryango watangiye ugizwe n'ibihugu 63. Wari ufite intego nyinshi. Muri izo ntego nyinshi harimo intego ebyiri bari biyemeje. Intego ya mbere ni ukubungabunga amahoro, iya kabiri ni ukubungabunga umutekano, kuzana umutekano mu isi kugira ngo hatongera kubaho intambara y'isi yose. Ibyo uyu muryango wiyemeje rero ubumwe bw'amahanga ntago byigeze, ntago wigeze ubigera. Uti kubera iki? Kubera ko nta mwana w'umuntu ushobora kuzana amahoro mu isi. Amahoro atangwa na Yesu. Ijambo ry'Imana tubwira ngo Yesu Kristo niwe mahoro yacu. Rwandiko Paulo yandikiye Abefeso 2:14. Yesu niwe utanga amahoro, niwe mwami w'amahoro. Nta mahoro yo mu isi, Bibiliya ivuga ngo nta mahoro umunyabyaha. Mu gihe umuntu atarihana ibyaha, mu gihe umuntu atariyezwa, mu gihe umuntu atarizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ntagashobora kubona amahoro. Gitabo cy'umuhanuzi Yesaya cya 20 igice cya 57:20 haravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, niko Imana yanjye ivuga. Amahoro aturuka mu kwizera Yesu kuko Yesu yageze muri wowe nibwo ubona amahoro. Niba abari mu isi bose batarakira Yesu ngo bamwizere, nta mahoro azigera abaho. Ntabwo UN ishobora kuzana amahoro. Umuryango umwe bw'amahanga wasimbuwe n'umuryango w'abibumbye nyuma y'intambara kabiri isi yose, kuko iby'uyu muryango wa mbere wiyemeje ntiwabigezeho. Uti kubera iki? Mu gihe 1939 umutegetsi w'igitugu Hitler yahise ashora intambara ya mbere ya kabiri isi yose. Ugusa amahoro barayazanye, umutekano si wo barawuzanye. Iyi ntambara yamaze imyaka igeze muri 5 hafi 6, yatangiye muri 1939 irangira muri 1945. Nibwo hahise hashingwa uwundi muryango usimbura wa wundi, ariko ni wa wundi ariko waje ufite amatwara mashya n'imikorere mishya itandukanye n'iy'uwa mbere. Usibye ko muri za ntego wa mbere wari ufite n'ubundi n'izo umuryango wawe w'umugihe waje ufite UN niyo turimo turavuga, amahoro n'umutekano ndetse n'ibindi byinshi, kuko harimo bafitemo imishinga myinshi munuza muri uyu muryango, umuryango utabara imbabare n'ibindi. Reka twe kubyinjiramo cyane. Ibyo rero turabigarukaho mu kanya turi gusobanura uburyo Amerika n'Ubwongereza ari umutwe wa 7 basabye ko haremwa igishushanyo gihagarariye bwa butegetsi bwose kuva kuri Misiri, Siriya, Iraq, Iran, Greek ndetse na Roma, harimo n'uwo mutwe wa 7.
uwo mutwa karindwa ari wa Amerika n'ubwongereza nibo basabye ko haremwe igishushanyo cy'ubwo butegetsi bwose. Icyo gishushanyo rero twakigarukaho n'ubundi kuko turasanga ari iyi miryango ibiri yabayo, sibyo ko turawita umuryango umwe kuko n'ubundi bafite intego imwe. Tugiye kuganira gatoya dusoma ijambo ry'Imana. Impamvu turi kwiga ubu buhanuzi nuko dushaka kugira ngo twite ku gihe duhagazemo. Iki gihe turimo kimeze gite gisa gite? Ese ikiri imbere hari yacyo ni igihe kimeze gite? Hari imbere dutegereje ibihe bimeze bite? Hari abajye bavuga ngo ibyiza biri imbere. Ese koko niko bimeze? Ibyiza biri imbere. Jewe nkurikije imyaka amaze mu isi, ntabwo nigeze mbona uko imyaka yagendaga iza yangiye kubaho habaga ibyiza, ahubwo ko iyo myaka yose uko imyaka igenda iza niko ibibi bigenda byiyongera, uko indishira hakaza indi niko ibibi byiyongera. Ese koko hari imbere hari ibyiza? Ibi ngibi twabyemera tubibajije nk'umusaza ugize imyaka 70 cyangwa 80. Niwe wakubwira mu myaka ye akiri umusore w'umugenda, akiri ingimbi, akiri umwanga avunda avuga umukecuru, wakubwira ibihe byabo ko byari byiza, agahita kwereka uyu munsi ibihe bibi turimo. Mu gihe wowe w'urubyiruko uvutse ejo bundi ubona ko iki gihe urimo aricyo cyiza, ariko nawe nyuma y'imyaka 30-40 ukiriho, undi uzavuka icyo gihe uzamubwira ngo igihe cyacu twarimo nicyo cyari cyiza, umubwire ko icyo turimo uzaburimo icyo gihe ari kibi. Urumva ko imbere si heza, ahubwo imbere ni habi. Uko tujya dusatira iherezo ry'isi niko isi mureba igenda isaza, iyo genda ishyika ku iherezo ibyago biragwirira mu isi byinshi biragenda bigwira, inzangano, ubugome, kudakundana kwaruzuye mu bantu, umuntu wese n'inyamwigendaho, imiryango imirasenyuka buri munsi, abagore baratabagabo babo, abagabo bari guta abagore, abagabo bageze mu rwego rw'uko ari bo bari kwahukana kurenza abagore, agasiga umugore akajya kuba mu kindi gihugu. Ubukene n'ubutindi niko burimo kurushaho kuba bwinshi mu isi, indwara zikomeye zitigeze kubaho mu isi uyu munsi nizo zirimo zirabaho. Kandi ibyo byose byarahanuwe mu kinyejana cya mbere, byahanuwe n'umukiza wacu Yesu Kristo. Kandi navuga ko ibyo byose uko tuzabibona biza birimo kugaragaza ko isi igeze ku iherezo, kandi biza bigaragaza gusaza ku isi. Iyo tuvuze gusaza ku isi kandi ntabwo tuba dushaka kuvuga cyane ubutaka, ibiti, amashyamba n'ibindi, no. Ubusaza ni uburi mu bantu, abantu barashaje mu mitima yabo imbere y'Imana, abantu batwawe buhumyi n'iby'isi, abantu batwawe buhumyi na Satani. Ibyo bigatuma batabasha no kuba bacunga isi cyangwa se kuba batuma isi idahura n'ibibazo. Ntabwo mureba barimo kwirirwa bavuga ibihugu bikomeye, bavuga ko akayunguruzo k'izuba kamaze kwangirika. Kubera iki? Kangijwe nande? Kangijwe n'ikiremwa muntu. Izi nganda ziri mu isi ziri ryo no hino n'ibindi n'ibindi. Uko imvura imiragu kigiye siko kera yagwaga, kera imiryango abantu batangiraga guhinga sezo ya mbere ukwezi kwa cyenda abantu baga batangiye guhinga. None uyu munsi imvura irimo kugwa mu kwezi kwa cumi, uko kwezi kwa cyenda kwavuyeho ntabwo abantu bakitegura guhinga mu kwa cyenda, basigaye bitegura guhinga mu kwa cumi. Mwumva aho ibihe bigeze, ibiza bisigaye biriho uyu munsi kera ntibyabagaho. Uburyo imvura imiragwa ikazitana abantu benshi amaze agasenyuka kera ntibyabagaho. Ibi byose turi kubyinjiramo kugira ngo tubereke aho isi igeze. Niba uri umuntu utekereza ufite ubwenge, nawe wicare utekereze kuri ibi bintu. Ibi byose ni urukundo rw'Imana, kuko Yesu yabanje kubitubwira ayibwira abari mu isi. Dufite igitabo, iyi niyo shusho yose, ishusho y'isi yose iri muri iki gitabo.
niba ushaka kumenya ishusho y'isi uhereye kuri generation yo mu kinyejana cya mbere ukageza muri iki kinyejana turimo cyo 2021 ugakomeza mu bindi binyejana niba Yesu Kristo azaba ataragaruka ukaba ushaka kumenya ngo ese mu yindi myaka iri imbere ubundi si zabihagaze iti abantu bazaba basaba ati bazaba bakora iki dore ngiyishusho soma iki gitabo gisome urabona imbere hariya hari abahanuzi bakunda kutubeshya cyane ariko nabahanuzi b'inyoma ko nabo Yesu yarabahanuye abasezeranya abantu iby'isi abababwira ngo ibintu bigiye kubaho ngo mu gihugu cyacu ngo ni iterambere ngo ibiki iterambere ry'umubiri itandukanye n'iterambere ry'umwuka kuko uko twebwe tubwira abantu ngo iterambere ry'umubiri yego riraza ariko se kuza ririmo gukiza ubugingo ahubwo ubugingo burimo buragenda burokama buri kurimbuka nirize ariko risange na ukijijwe kandi iyo terambere nubwo tuvuga ngo ni ryiza ntabwo ari ryiza urugero nabaha kera twaryaga inkoko imaze imyaka ibiri ipima inusu gusa cyangwa se ikiro ubwo yabaga ari inkoko yariye neza wahirye ukumva gu ukumvira ryoshye uyu munsi turi kurya umushwi umaze ibyumweru bibiri uturazwe mu mashini kandi ari noneho ari ni nkoko yetu ya uturaza uwo mushwi waturazwe mu mashini warariwe imashini niyo yarariye iryoji ni nayo iri turaze ibyumweru bibiri ukaburi gupima ibiro bitatu ibiro bibiri bakaduha ngo turye ubwo ukambwira ngo nibwo turi kwinjira mu byiza ngo iterambere ni ryiza aho niho havutse za ndwara ibi birwara by'ibyorezo mu murabona kanseri zabaye icyorezo diabete ipenitasiyo mbega hari ibyishimo kuza kera bitari ibintu bikomeye murebe za hepatite B, hepatite C, murebe indwara nyinshi zirimo ziraza, murebe iyi ngi coronavirus n'ibindi bije haje ya mbere none haje coronavirus ya kabiri, hari n'ibindi bigiye kuza birenze ibyo ngibyo. Ibyo byose ni ibintu byahanuwe. Yesu yaravuze ngo nimubibona mukabona ibyo bitangiye kubaho, muzararame. Ubutumwa bwo bwanditswe na Ruka. Iki cya 21 umurongo wa 28. Muzararame mwuburi mitwe yanyu ngo kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora twavuze ubushize twagaragaje ibintu bine nanone nk'ibimenyetso bikomeye biranga cyangwa se bigaragaza aho isi igeze icya mbere twabonye n'uriya mutwe wa karindwi ubutegetsi bwa karindwi twavuze uyu mutwe wa karindwi Amerika n'Ubwongereza ndasubiramo nibwo bwa mbere n'ubwa nyuma buri gusohoza imisoro kugaruka kwa Yesu isi karangira cyangwa se Yesu agacyura itorero rye ubwo ni ubwa mbere uyu mutwe muzirikane mbega ube mu mutwe wanyu muhore mutekereza icya kabiri kigaragaza ko isi igeze ku muhero wayo nuko muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 14 uwo ni Yesu wabivuze yaravuze ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko isohore ikibazo twari twavuze tugomba kuganiraho tukanakibazaho ese ubutumwa bwiza bugeze hehe mu kurangiza isi yose ko Yesu yavuze ngo nibugera ku mpera y'isi azagaruka ibi ngibi uyu murongo nzagarukaho mu cyumweru gitaha aho tuzaba cyangwa se kundi munsi nzagaruka ku kundi munsi aho tuzaba turimo kureba ese ubutumwa bwiza bugeze he bwatangiriye he none uyu munsi bugeze tuzi ko ubutumwa bwiza bwatangiye Palestina muri Israel none turebe uyu munsi aho ubutumwa bwiza bugeze turebe uburyo bwakwiriye isi yose bwahereye muri Palestina bujya mu Burayi bujya muri Amerika bujya muri Australia burakwirabuza muri Afrika amajyaruguru bugera yo burambuka bugera hano muri South Africa Afrika cyo burasirazuba muri kare k'ibihagarigari tuzareba ibi tuzinjiramo turebe murebe ahantu isigezi ubutumwa bwiza bw'ubwa buzigishwa mu isi yose
bube ubuhamya bwo guhameza amahanga yose. Nyuma y'ubwo butumwa imere kwizahera ko ize aha tuzinjiramo neza turebe noneho rero ikindi cyagatatu kigaragaza ko isi igeze kwiherezo ni iki ngiki. Icyagatatu twabonye nibiri ya bintu byabere Sodomu ni Gomora ubutinganyi kuryamana kw'abahuje ibitsina umugore ku mugore umugabo ku mugabo umukobwa ku mukobwa ndetse harimo no gusambana n'inyamaswa. Ibi turabivuga kugira ngo wowe udukurikiye shuti Yesu aragukunda akaba ari nayo mpamvu yatwicaje imbere y'iyi kamera kugira ngo tukuganirize tukwereke isura y'isi tukwereke n'igihe cyayo isigaje hanyuma turusheho kwezwa. Isodomu ni Gomora twabonye ko icyahamanuye icyamanuye Imana ikaza kwarimbuza amazuku umuriro n'amazuku niki ni ubutinganyi. None twabonye ko ubutinganyi isi yose yamaze kubwemeza Amerika barabisinyiye barabyemeje bategeka ibigo byose ko bagomba gukurikiza icyo kintu. Niba rero ubutinganyi bwarembejwe ku isi yose ibihugu bimwe na bimwe bikamaze gusinyira iryo tegeko n'ibindi bikaba bishishetse bitavuga ngo turabirwanya ntabwo bigeze batora iryo tegeko ariko kandi ntabwo barwanya babikora bikaba bigezeho bijya mu madini Angilikani igice kimwe cyayo cyarabyemeje Katolike yarabyemeje jyewe ubwanjye mu minsi yasheze nagiye Uganda aho nabonye abatinganyi bari mu muhanda bafite ibitambaro barimo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wabo w'ubutinganyi barimo kuvuga ngo nibo barikira uburenganzira bwabo bamwe bambaye amajipo y'amakabutura kera twabyita ngo ni jipe crotte ubwo ni abagabo ariko babagore hakaba n'abagabo babo rero bapedana murumva isaha igeze narabibonye ndikanga Imana itinzanira burya ry'Imana gusura ugahita ubona isi kugwe hejuru Imana iransura inyereka uburyo yarimbuye Sodomu ni Gomora umujinya wayo wakongerejwe Sodomu ni Gomora bitewe n'imidugudu ibiri gusa. None uyu munsi isi imaze kwemeza iki kintu murumva si sigeze hehe. Icya kane kigaragaza ko isi igeze ku iherezo ni iki ngiki. Nuko Yesu yagaragaje ko abantu bazimura Imana na Pahuro aje arabigaragaza agaragaza ko abantu nibamara kwimura Imana ngo isi izarangira. Reka nongere icya gatanu nuko yavuze ko urukundo ruzakonja. Ubushize ubwo mperuka nabaye nk'usubika tujya muri kicya 13 twari turimo turiga ku mafarashi ane avuga mu byahishuro cyo cy'agatandatu harimo ifarashi y'umweru ifarashi y'umukara ifarashi itukura cyane ndetse n'igitari gajutse. Ibi twabyize tubijyanisha n'ibimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu hanyuma dusa nkaho dusubika kugira ngo tubanze tujye kuri iki gice cya 13 nitukivaho tuzagaruka inyuma duhera ku gice cya mbere cy'ibyahishuro. Icyo gihe twatumye turigisha ibimenyetso birindwi by'ingenzi Yesu yavuze twizeho cyane aravuga ngo nimubibona muzamenye ko isirangiye muzamenye ko ngarutse. Twari tumaze kwiga bitanu hasigaye bibiri ibimenyetso birindwi byari bihe. Icya mbere ni abigisha b'ibinyoma n'abantu z'ibinyoma. Icya kabiri ni inzara. Icya gatatu ni intambara n'imuhazayo. Icya kane ni imitingito. Icya gatanu ni ibyorezo by'indwara. Hari hasigaye bibiri. Icya gatandatu ni uko urukundo ruzakonja. Icya karindwi abantu bakimura Imana bamara kuyimura Yesu akagaruka. Urumva rero hari hasigaye ibintu bibiri gukonja k'urukundo ndetse no kwimura Imana. Uyu munsi rero tubonye ko mu kimenyetso gikomeye ari Yesu yarakivuze ari na Pahuro yarakivuze nuko ngo abantu bari batunze Imana mu mitima yabo bazayimura. Reka tumaze gusoma ijambo ry'Imana hanyuma tubona uko dukomeza twumva icyo Pahuro abivugaho kubirebana no kwimura Imana. Urwandiko rwa kabiri Pahuro yandikiye aba Tesalonike. Reka dusome twumve. Ariko rwa kabiri Pahuro yandikiye aba Tesalonike ibice bibiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Reka dusome. Haratubwiye ngo turabinginga bene data kuko kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamutananizwa kwacu kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa ngo muhagarike imitima nawe mwamubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko bivuye kuri twe bihamye ko umunsi umwami wacu umaze gusohora ntakagira umuntu uboshye uburyo bwose kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutarabanje kubaho.
ntihakagire umuntu uboshye uburyo bwose, kuko uwo munsi wo kuza kwa Yesu utazaza kwimura Imana bitarabanje kubaho. Mbega ikintu gikomeye! Niyo mpamvu mbere y'uko Yesu Kristo agaruka nuko abantu bazimura Imana. Iki tuzakiganiraho turebe ngo ese kwimura Imana ni iki? Ese ni ubundi ni iki kiranga ko umuntu yimuye Imana? Iyo batubwiye kwimura Imana bashaka kuvuga ngo ni umuntu wari ugeze kwitunga, kuko ntabwo wakwimuka ahantu cyangwa ngo uhimure ibintu utarahabaye. Ubwo rero kwimuka kw'Imana mu mitima y'abantu nabigeze kuyigira, kuko abatarayigize bo n'ubundi ntawe yaba yimuka ijya, nta nubwo bayimura gutese. Kandi mu by'ukuri batarigeze bayigira mu mitima yabo. Ijambo ry'Imana itubwira ko turi inzu y'Imana, turusengero rw'umwuka wera Imana ituramo. Niba turusengero rw'umwuka wera rero bivuga ngo umuntu wese wizeye Yesu Kristo umwami n'umukiza aba abaye inzu y'Imana ituramo. None ni gute Imana izimuka ikatuvamo? Kandi ngo nyuma yo kwimuka hise zagaruka. Nyuma yo kwimuka hise zagaruka. Ahangaha niho tuziga neza kandi tuhige twitonze. Ubu butumwa tugezeho burareba abizera. Abatizera bo ikibareba ni ukumenya ko isigeze kwiherezo. Hanyuma ubu tugezeho burareba abizera. Ese ntiwaba wari mu Imana? Uracyayitunze mu mutima wawe cyangwa ntayigitunze? Ese ubundi ni ibiki biranga ko wayimuye? Pawulo abwiye Abatesalonike yabandikiye bari bafite ikibazo gikomeye, kuko niwe watangije itorero ry'i Tesalonike. Ariko ngo bakira ubutumwa babwakiranye umutima wizera kandi barabukunda, barakizwa, barahinduka, bagira n'ububyutse bwinshi bwo gusenga, ngo bafata ibihe byinshi byo gusenga. Iyo ugiye kwiga ku mateka y'itorero ry'i Tesalonike, basobanura ko iri torero abakristu baryo baretse imirimo yabo, abahingaga barabireka, abacuruzaga barabireka, abakuraga barabireka, ahubwo binjira mu bihe byo gusenga bitandukanye byinshi. Baravuga ati kuko Pawulo yatwigisha atubwira ko Yesu azagaruka ahane aje asanga duhinga, akaza asanga turi mu kazi, twaba turi mu byaha tukarimbuka, ngo baparike imirimo bahunika ibigega bajye mu masengesho. Pawulo rero mu rwandiko rwa kabiri yabandikiye nibwo Yesu aba ishusho y'ikizaranga kugaruka kwa Yesu. Arababwira ngo mbere y'uko agaruka nuko abari bamutunze mu mitima yabo bazamwimura. Ku gute rero tuzagaruka kuri iki kintu Beneda? Tuzagarukaho. Iki mukizirikane kandi mbega mugifate, tuzakigarukaho. Reka tubashimire kubw'umwanya mufashe mwumva ijambo ry'Imana. Turasaba umuntu wese ukurikiye ubutumwa bwo bwa mbere gukora subscribe ndetse no gushare ngo ubutumwa akabugeza kuri mugenzi we. Dukomeze dukangurane. Mbifurije kuzabona Yesu kandi mbifurije kwezwa mukiri hano mwisi. Mbifurije amahoro atangwa n'Imana. Reka dusenge. Turagushimiye mubyeyi dukunda, data wa twese mwiza, intwari mu ntambara, umwami w'abami, byiringiro byacu, mahoro yacu. Ijambo ryawe rikomeje kudukangura twereka aho isi igeze. Turagusaba kugira ngo ubane na buri wese kubakwizeye kandi umuhe imbaraga zo kunesha no gutsinda. Mu izina rya Yesu dusengeye uyu wari udukurikiye akaba yari yaraguye cyangwa se atarakizwa, kugira ngo umumurikire, kuko ubutumwa tuvuze bumurikire abone umwijima ahagazemo awuvemo akwakire, kuko muri we harimo byose, harimo iby'ishu, harimo iby'ijuru, hakabamo n'iby'isi, kandi harimo n'amahoro isi datanga. Mufashe kandi mugire neza. Tugushimiye ko mfashe gusenga. Tubyamuje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ya murakoze cyane, turabashimiye ku bw'umwanya wanyu mufashe. Hanyuma ikiganiro nakagaruka. Shalom, shalom.